Icyanga cy'amagambo kandi ku muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko, reka tunagisange muri uyu mwandiko w'imbwa n'igisambo. Nijoro mu gicuku, igisambo cyaje ku nzu kigira ngo kibe ibintu biyirimo. Imbwa irakibonera moka. Nyir'urugo arabyuka, arareba, ntiyagira icyo abona, maze akangara ya mbwa ngo iceceke, arongera ajya kuryama. Igisambo kibonye ko asubiye kuryama, kiragaruka, kigerageza gukingura umuryango ngo cyinjire. Ya mbwa irataka cyane. Nyir'urugo yongera kubyuka. Igisambo nacyo kimwumvise kirihisha. Araza, arareba, yumva nta gikoma, akangara ya mbwa, asubira kwiryamira. Igisambo kirongera kiragaruka, imbwa nayo irongera iramoka. Shebuja arongera arayikangara, ariko ntiyabyuka. Nuko mu gitondo abyutse, asanga igisambo cyamwibye ibintu byinshi byo mu nzu, mbese inzu cyayejeje. Yibuka uburyo yagiye akangara imbwa ye, maze ati: "Iyo umuntu atuka inshuti ye, abanzi be barishima." Ngayo nguko, burya nyamwanga kumva ntiyanze no kubona. Ngicyo icyanga cy'amagambo yari agize uyu mwandiko, imbwa n'igisambo. Wibyihererana, bigeze ku bandi umaze gukora subscribe, comment, like na share. Mukomeze kuryoherwa n'icyanga cy'amagambo agize imyandiko mbagezaho kuri uyu muyoboro JDS, uburyohe bw'imyandiko.